Amaye nka data, ibi ni ibiki niba ndeba hanura? Hariyo nshaka uw'umukara niwe utari kumbabaza. Ibyo ni ibiki ndimo mbona? Nyine. Bana yanjye, bana yanjye, bana yanjye, iki gihugu cyarananiye Papa, burundu neza neza reba, neza manzi neza urebe, neza. manzi urebe. Ugeze naho kwiyahura sha. Ibi wabishobora sha. Ibyo se ni ibiki urimo ukora? Nyine ni siporo, ni umugozi ni kugira ngo Ariko tujye turawukorera aho siporo. Kandi nyamara ugiye kuzasara. Nyine Urananiranye oya, burundu. Uri kubona ko wowe ubyibushye cyane nyine, ahandi ukoze siporo nawe. None se ubu ukizemo? Ukagira nka gutya. Nka gutya. Oya sha, iyo nama yari uri mu gym. Nyine nari ndi kugira ngo tuze turawukorera aho siporo maze. Wahita umanura vuba vuba. Nawe Uhita umanura unanutse. vuba vuba, se manura kuramo. Kuramo. Urakabije, urananiranye. Ntabwo ndikorera siporo. Kuramo, genda genda genda. Uzashake aritere rero ujye uterura imigozi uyivemo. Tugiye kumekura n'ubwo wananiye bwose nzapfa kukurwara. Reka urasana sana. N'isoni nkeya gusa. Va uruhande genda. Ubu rero Mafene, Karame papa. tugiye mu nama y'umuryango. Uyu mukuru wawe aratunaniye neza neza. No kurungu bita ariko papa reba kuri cyo nziritse nk'inka. Ceceka ceceka, uranyibukije. Wanzirikiye umwana, icyo ni icya mbere. Nari ndi kumwereka uko ararabye. Papa njyewe mbyibutse ndanariraga ariko. Icecekere ndaza kukwereka mu kanya. Kamanze mwere nkubwire amakosa yakoze wumve. Uretse mwana wanjye tuza. Dore ikosa rya mbere. Uyu munsi niyo mpamvu navuze ko tugiye gukora inama y'umuryango. Ikosa rya mbere yarakuziritse. Ikosa rya kabiri, ibiryo byose twari burarire, twaraje dusanga yabiriye yabimaze. Sibyo arata Amafeni? Ingwa arananyima arananyima. Si ibyawe ko nta nubwo ari njye wabiriye. Ceceka we nta jambo ufite uri ikivume. Ikosa rya gatatu, yatumye intama igenda irirukanka, biratugora kuyishaka isubiza ibyuya. Sibyo? Anabeshaga ngo wowe ngo nyine ngo ntabwo uri papa ngo wowe uri n'injiji ahubwo. Ni weho waragiye nabi intama iragucika iragenda. Aya, ni wowe wagize. Ariko urumva noneho ntabwo uzi ibintu nsanze kiri gukora. Ya miruwari yanjye nsanze nayo kiyifite. Papa ndibutse. Yambwiye ngo arayifata ngo anayimene ngo kuko ngo wayiguze ngo nta n'agaciro ifite mu rugo. Dore we, dore none akoze mu gisebe we, akoze mu gisebe we. Iriya miruwari yanjye n'ukuntu yampenze. None sinayiri. Ndavuze ngo hasi none hajya hasi, mfasha tukizirike, mfasha nkwereke cyarakuziritse kirabe. Jyama hasi hajya, jyama hasi, jyama hasi, jyama hasi. Tega ikibuno neza vuba. Tega ikibuno. Meretse inkoni nkwereke. Tega ikibuno. Tega. Tega vuba. Uri mu biki? Ugiye kuzananira sha. Ugiye kunanira sha. Ushaka kunkubita n'imigeri. Urabishaka sha? Uzi amakosa nakoze wowe. Papa nanzongera. Uzongera? Mbabarira nanzongera rwose. Yakomeza umbwire. Nkwereke noneho sha, mukubite musongeze yakavuna umuheto sha. Igihe yaheresha ndayakubitaho, ndayakubitaho na cyane. Kandi igihe haguruka kigende vuba, ejo haguruka ugende vuba. Aturumira kuzika nk'intama. Genda, nikigenda kivana, turanakiruka, sohoka ugende urengarenga. Nikigende, nikigende. Genda. Ubundi papa guhora ambwira ngo nsa na Joriji, ngo ndi Joriji buri kanya buri kanya. Uretse dufite ikirahure, kanje kwireba ndebe uko Joriji abaga ameze. Ninsanga Joriji ameze nkanjye nzabyemera. Nanga ngo ndi Joriji, ngo ndi Joriji siki. Joriji se aka ndebe neza. Jori, umva. Joriji niba wari usa nanjye, ukaba wari ufite ibi bifavore bimanuka gutya, ukaba wari ufite n'ibyanwa byiza gutya. Jori, niba wari ufite uruhanga ruyaga nk'uru rwanjye, uri umuntu w'umugabo kabisa. Umva, uri umuntu w'intwari mu buzima bwanjye niba wari usa nanjye. Ngo Joriji, Joriji yapfa mpari koko nkamure. Nari kumukorera ikirori. Umva, papa ntiyongera kumbwira ngo ndi Joriji, ntabwo nzongera kumuhakanya tu. Niba yarasa gutya, yari umuntu mwiza mwiza 100%. Mbega we, mbe Joriji, mbe Joriji. Jori, uranshimishije cyane. Umva, uranshimishije tu. Nuko utakiriho nakugurira n'akabyeri. Yawe, ibitama byiza nk'ibi byanjye wari ubifite, ibyanwa byiza, utwinyo twiza, ufite mu jisho wari imbohungu nkanjye. Ako Jori, ubundi kuki wapfuye ntakubonye koko? Mbwira, kuki wapfuye ntakubonye Jori? Narahombye gusa. Umva, narahombye bikaze. Ntawe iyo dawe areka kunyita Mayeri, akanyita Joriji. Niba wari usa nanjye koko. Mbega igihungu cyiza Joriji. Data yarantukaga nkaka, nuko nkababara ngarantutse. Oya di, wabaga uvuze neza papa, wabaga uvuze neza pe. Ubu guhera ubu, nubwo atari ibintu nagutegeka kubera ko ngutinya, nagutegeka ukajya unyakura Joriji naho turi hose, kuko mbonye ko Joriji yari umuntu mwiza, umuntu wari usa nanjye. Jori, mana we, nari ngize ngo uracyariho. Joriji we, igendere, wari mwiza pe. Niba wari usa nka Mayeri, genda, wari umuntu w'umugabo Jori, genda, igendere kabisa. Ariko wa mwana, icyo kirahuri ukimenya ukwambwira ngo nyine iki? Sobanurira. Papa, nyine wumvishe ndi kuvuga ngo umuntu w'umugabo. Umuntu w'umugabo yakoze iki hano mu rugo rwanjye? Nari ndi kuvuga ngo umuntu waguze iki kirahure ngo tujye turirebamo ni umuntu w'umugabo. Umva papa, ni umuntu w'umugabo rwose. Barashobora akagabo none usigaye ushimira. Umuntu waguze iki kirahure rwose. Ni byiza none usigaye ubasha gushimira Skadarisha. Uri umuntu w'umugabo papa, uri umugabo rwose. Najyaga nkwita Joriji ariko hari nta rubanza utari Joriji. Nyine iyi nabonye iki kirahure ni cyiza. Warakoze kukigura papa, warakoze rwose. Nawe rero noneho ikirahure cyanjye utakimena, tambuka ugishyire kuri ariya meza yo hirya, ubundi ugire vuba usohoke ujye kureba murumuna wawe, mujye kuragira ya ntama. Gira vuba papa. None se turajyana kuragira nanjye? Urajyana na murumuna wawe, gira vuba mujyane. Nawe uranzira. Oya, none se aragira wenyine? Genda ushyire indorerwamo hariya hirya, ihute. Aho ubundi ibyo nkubwira ubu byumva cyangwa ntabwo ubu byumva? Papa, ndaje. Ntabwo papa yavuze abandi wowe njye ndabishaka kurya umwanya bukiyangira njye masemeza ubwenge. Bafata gutya bakeguserera ugatwara igitamo. Data sheri twigende. Ngaho ongera bafata gutya bakegiserera, subiramo. None se gufata intama amatwi? Ese ubundi wari uyijyanye he? Uyijyanye papa. Ushaka ucyo kora iki? Ngo njyane nawe. Ngo njye ntuzi ko nagera njyenyine. None se ko mbonye uri kuyicara hejuru ubwo wayangije ntibavuga ngo nanjye ngo Njye nari nkurindiriye kugira ngo uze ndiko nabone ko kuyijyana iransaza nuko nyine nayifata gutya ariko yafata amatwi ubwo rero utazaza urafata amatwi uza urafata umurunga uri kumva ejo bundi utwica intama ya papa bikagukoraho gutya mpagutse imbere jimbere nsobe uduhungu turushuka tumana inyama zihungu. Take your.